Papa Sava. Abantu mufite inzoga mwese mwanije kwambara. Papa Sava ye. Nanjye kukamara. Papa Sava. Umuntu kari udusaba mu mugeni. Bibaye 240 tutaragenda tugende. Ahubwo digidiri. Pastor mwamwampaye. Irara aho gushakira batujyana. Mwarira Papa Sava uratwara n'uwo musaza wundi. Simon ari he? None se ubwo nzageza Simon. hanyuma abantu bafite ibiseke ni bande tujyanye madadari bafite ibiseke bebari yese ibisabisho umwana umuco nyarwanda siri umwana ndabizi ukwe muracanywa inzoga iyi kugira ngo tudasigana kugira ngo digidigi nta nubwo ari hano gusa ari hanyuma harabura ndawundira digidigi digidigi mundebere baza se bamanutse fasa tukajya reka namwereke muze abantu bakira cyangwa uzaca mu natsaza umusumya hari cyangwa uzatsaza bana nakubwiye ngo ujya uzana imyenda yo kwambara abageni none tuzaniye umuntu wagira ngo ni ubuntu bw'abana amakote ari kutugera mu nkokora uzi bagenda kabisa nese n'amagwa ashubunye karava none se tukwacwa ntabwo ntabwo agiye kureba barebe ipantaro igwiriye ni abandi bagiye kwipima buriya reka ngo baze we fofo je narakubwiye ngo amabara y'ubukwe n'umuhondo umukara n'umutuku turabyumvikana indenganya ntabwo nari kuri kwa isoko ryose nshaka amabara nabwo ngo muze mwigere muri aho ese baragende kujya none se nabwo ngo baze n'ipime barabyanga amakosa n'ayawe umva ubukwe n'ubw'umuryango nta mpamvu yo guseba amasaha yagiye ntabwo twitaye ku burangare buhari reka nkwereke uko nambara costume nakodesheje uretse turebe uko tubigenza umva digidigi wizanamo ibyo guhimana urumva ibibazo wanyuzemo ni byinshi uyu musaza ibyo wanyuzemo ni byinshi ikintu kiranga umugabo ni ukunyura mu bibazo gitwara ntitugiye gusaba fungura amatwi ni bahamagare umuntu ufite imikenyero n'imyitero myiza y'abahungu hambare hanyuma tubashakire amakote yabugenewe mu mwanya tuba turi gusaba mu gihe turaba turi gusaba mwe muri gushaka amakote yo muri ki yo ku rusengero ariko kandi mwe mwiteguye n'imikenyero turumvikana icyo gitekerezo ni inyamibwa siporo urahari kashi swepa iyo bampaye imeze nk'ikabutura wowe wakurikira turabyumva nkondiye umwanzuro hafashwe bahamagaza umusore nibaguhamagaza umusore uratanga izo tentire dufashe umwanzuro nativa ugiye guca mu mujyi ushakira imikenyero isa nibyo usanzwe ukora ntabwo byakunanira fata telefone ukora igihe turi mu misango hano hari inkoni na sandari nazibonye reba inkoni na sandari umugeni twumvikanye yuko uretse nanjye baza ari kuvuga igitekerezo cyanjye umugeni twumvikanye yuko zambara costume ijya kuba umukara iriho ibintu by'imyeru hano urumva nkambara n'ipantaro y'umukara usanga nabiteje umva uwo mugeni ko mwumvikanye wakurikije ibyo wagushakiye imyenda ya kumusanga ngo upime ibipimo bigwira no ku rubuga arabyanditse twagiye mu bukwe kuko twagiye mu masaha yagiye tugende nakoba igikenyero se imikenyero barayibasa jari kagiye kuyizana muze ikibazo mufite ni iki barongeye birunze mu nzu musubiramo tubumburamo papa sava babwire basohoke muze ko muhita muyizana abantu bameze turumburamo babwire basohoke rwose
babwire ko muri ryanjye tugenda none se ikibazo turambarira mu modoka tugende fare murebe ibintu tugende man iri ryandimba tuza telefone kandi ho dukeneye n'amafaranga tugomba kwifashisha telefone zacu barazabari bose bande bafite telefone zitari izi muturabire telefone nanjye yageze ufunga Você vai como aqui? irimo amafaranga tugenda 2 na telefone yanjye nanjye telefone yanjye none se mwana muvuse bari bagende buri muntu ni yisake ariko ko yaba yayibitse nimuturebere telefone harimo amafaranga kandi turi buze kuyakenera mugaruke ruguru abantu bari bakiri hano mu nzu bagaruke ariko ubundi murafunga bahereye kuri aba bari bagiye abasore none ibintu byo gusaka mutangiye kuzana aba bantu bari bagiye musaka abagabo mubite abagabo ndavuze ngo zamukana papa sava njyewe wabona turwanye ni watangiye kunyita umujura mwari mugiye none se niba twari tugiye ko mwari muvuze ngo tugende tujye mu modoka papa sava njye ntabwo bishoboka ko tuzatangira nanjye muranasaza njye munanyicura uko munatsaza bakoze ubukwe cyangwa ugenda wambare digiti wajya ukambara bite byawe ubundi tana ni byiza tugiye gusaba kwana none se simugiye gusaba kwa nuze kwa uri kuri uye ruhande rw'umukobwa urw'umuhungu jewe ndi kumunuze ku muhungu umuhungu se yitwa ariko papa sava nukuri ko Imana ngiye nta muntu waza nta muntu wajya none se wagira gutse kubwiye ngo ceceka ngiye kugufatisha ukuboko kumwe ngo usakishe ukundi nta muntu ugusakaho saka uyu muntu hagarara papa sava akanina ko bagusaka tanazi nakubwiye ngo tuza gira gutya amaboko yawe gasore imbere no muri bogisi iyi telefone ni yande none si telefone ni iyanyu ni iyawe iyi telefone ni iyawe iyi foto irimo ni iyawe ntabwo ari yanjye ariko none se ntabwo nzi umuntu nyine wigeze ayishyiramo noneho ni kote ntabwo wari yambitse telefone ni iyawe ntabwo uzi wayishyizemo nyiri iyi nini iyo telefone ni iyande si amadudu si kari hehe ariko kaba karaho gakano y'amadudu y'amadudu yanjye ntabwo irambitse ku ntebe wayirambitse ku hasi icara hano nakure biryo ko icara aho ngaho icara aho ngaho nakure biryo ko icara sone iryo ko gira vuba sone ntabwo uzi wayigushyize mu mfuka ho icara aho ngaho icara hasi ariko papa sava ngiye mukomeze mukore igenzura habuze ibintu byinshi hano duhera ku bari bagiye bose cyane mureke ngenza kuyu muntu umva nkubwire abantu mwese mwari musohotse yaruwa ninde nande abari birukanse naba babiri nawe tamba ukuza hagarara hano nagasa ko ari umugabo ariko na ngewe yangira mwisanzure umva fofo igira nawe hariya abandi babuze telefone oya nanjye telefone yanjye nanjye buretse ni mu muzenguruke bagenzi be niba muzenguruke hagarara hano hagarara reba hano ni mu musake tereka hasi ubundi se ninde buriya wari wamuhaye fofo mfasha ayiwe gira amaboko neza amasaha do papa sava do iyi telefone ni yande yesu we uzi ko ari ya peti harimo n'amafoto y'abana bamuretse ongera papa sava do dore ni yindi aka ni akandi iyo ni yanjye
yari yakugaragaye kandi kanjye gatoya Suzanne icyo giseke yari atwaye turebe ibirimo hano harimo amasaka ubundi si uyu nguyu yari yashyizwe nande kuri iyo dore kanzu yanjye yari ayitwaye iki gitambaro ni icyanjye iyi telefone ni iyande iyi ni iyande yesu ahubwo ibyo ni ibyabaye aka ni akantu bagira nyirako dore amatelefone yose iyi ni iyande iyo ni iyanjye papa sava nawe niyicare hano bicara hariya aho se harimo amatelefone oya n'ubwo ari no gusoneramo amadedere gakumakawe iyi ni iyande iyi telefone ni iyande ni nayicaginze yesu mwami iyi yo ni iyande yesu we da telefone yanjye noneho ibaze ko iyi ni iyande mana yanjye yo dore telefone yanjye ngiyi nanjye ndayibonye aka gasakoshi ni akande si wowe wari uzi isakoshi madede iyi niyo sakoshi yawe buriya nakeda ubundi se amafaranga arimo ari heko ari ibihumbi nayo bayaza akantu k'agafungisho hano hari n'agafungisho utu ni utwande udukoma agakomo ni akamadederi kano ni akamadederi madede yakira agafungisho aka ni akande ko amafaranga ya madede inzu yanjye bari bayitwaye n'izina ry'Imana na telefone ariko suriya nawe usayiyahuzwa n'ibiki ariko ubu bukwe ni bwoko ubwo iki niyahuye da nimurebe sha nimbura mutabare tujyane kwa muganga niba tarashiramo n'umwuka ntibahite baca umugozi ntibahite baca umugozi ubwo ni iki ko ari umugozi mwari mwabipanze kwiyahura byahese ngo kigarame gutanga nababwiye kuva mu gitondo nk'abana inzoga semana n'abasinzire ngo biyahuye ari kuruka burimo abazima niyo ya magambo ya ubu rero nibwo bita amakwe nyine iyo bibye bakagira bate babyita amakwe ubwo ubwo nababwiye ngo mujye mugenzura abantu baje mu bukure umuntu mwicaranye kumuzi urebe ukwicara uruhande kumuzi umuneke umenye uwo ari we nguyu utazi ubukwe yatashe uyu mukobwa abona zaho ngo ni kwa bebe ni wahe abantu bayogoje abantu urajya mu bukwe Kicukiro bati bibye urajya mu bukwe Kanombe bibye wajya Kimironko ngo bibye wajya i Masoro ngo bibye uragenda ugakubita kandi dore abiba reba ikote yambaye bihuta ibyacu dutashe ubukwe reba uyu mukobwa ukuntu yasokoje wamenye ko ari igisambo ngare ikote yari yambaye yafashe n'igiseke ahubwo niyo telefone yanjye sha uretse rero turebe niba tujya gusaba cyangwa niba tugiye muri RIB tubanze muri RIB ibi bisambo babigenda reba n'ukuntu bikanura we hose tura bamwe bajya muri RIB abandi bajya mu gusaba ntabwo ubukwe bwanjye nibyo